بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ishimwe kuzoni bya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala niwe dusaba inkunga, amahoro n'umugisha n'ibisakare kumwiza mu ntumwa zose n'abahanuzi, umwiza mu babanje n'abazaheruka, umucunguzi wacu, umukunzi wacu, umugabo wacu Muhammad, nayo mahoro nasakare ku bantu be n'abasanyanyendo be n'ababakurikiye n'abazakomeza kubakurikira mu kujya neza kugera ku munsi w'imperuka. Shuti bavandimwe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisomo ryacu ryashize twari twatangiye kuganira ku bintu runaka umuntu agomba kwirinda, kubera ko ibyo bintu bishobora konona imyizerere ye, bikonona n'idini ye, bityo ugasanga umuntu aguye mu byaha ndengakamere, kandi mu by'ukuri yari umuntu uri ku murongo mwiza, ufite n'imyizerere myiza, ari no ku murongo ugororotse. Ibyo byaha twahereye kukiza ku nsonga ya byose, ari cyo shirk, ibangikanya. Shirk turayisobanura mu buryo burambuye, tugaragaza uko Imana yagaragaje icyaha cya shirk, ubuhambare bwacyo, bitewe nuko ari icyaha kivana umuntu mu idini, gishyira umuntu mu muriro, n'ijuru kuri we rikazira. Tugaragaza ukuntu intumwa z'Imana zajyaga zisaba Imana kugira ngo Imana izirinde ibangikanya. Tubona naho ibangikanya rishobora kubonekera n'ibice bigize ibangikanya. Nyuma yo kuganira kuri ibyo byose, tugaragaza ingaruka zitari nziza nyine zaboneka kubera ko umuntu aba yabangikanyije. Nyuma y'icyo cyaha gikomeye cyane, ko nicyo cyaha ndengakamere kurusha ibindi, kinakomeye, kiri mu byaha byoreka, twarebye nanone ku kindi cyaha gishobora konona imyizerere y'abantu, kikanyeganyeza ukwemera kwabo. Nacyo si ikindi, ni icyaha cy'ubuhakanyi. Ubuhakanyi twabuganyije nabwo mo ibice bibiri. Igice cya mbere twabonye kibonekamo ishusho 5 z'ubuhakanyi zitandukanye, twasobanuye tunasesengura mu buryo burebure. Harimo ubuhakanyi bushingiye ku guhakana nyine no gupinga amategeko ya Nyagasani, bushingiye ku kwanga no kwikuza, bushingiye ku gukeka no gushidikanya, gutera umugongo amategeko ya Nyagasani subhanahu wa ta'ala, n'ubuhakanyi bugaragarira ku bantu b'indyarya. Ibi byose twabonye ko uwo biranze abonetse mu ishusho y'ubuhakanyi bwo hejuru ukura umuntu mu idini. Hanyuma tureba n'ubuhakanyi butoya, ubuhakanyi bugaragarira cyane cyane mu bintu runaka by'ibikorwa bitari byiza. Imana yise ko ari ubuhakanyi, ndetse n'umwe y'Imana ikabyita ko ari ubuhakanyi, uretse ko ari ubuhakanyi budakura nyine umuntu mu idini. Aho ngaho niho isomo ryacu ryarangiriye, tuvuga ko Imana nibidushoboza tuzaganira ku kindi cyaha nanone, ku yindi myitwarire ishobora konona imyizerere y'umuntu, bityo akaba yakwisanga habi kandi mu by'ukuri yari ku murongo mwiza. Nabyo twari twavuze ko ari ikibazo cy'uburyarya. Uburyarya rero nibwo ngira ngo tunahereho mu isomo ryacu rya none, turebe uburyarya icyo ari cyo, ibice byabwo, ibiranga indyarya, ndetse nuko uburyarya bushobora nanone gukura umuntu mu idini kandi atabizi. N'uburyarya turimo kuvuga kugira ngo bwumvikane neza, n'ubunafiki. Umwe dukunda kuvuga tuti naka no munafiki, cyangwa se ibintu ubunafiki, cyangwa se abayisami iyo mvugo barayizi cyane, rimwe na rimwe bakunda no kuyikoresha, nubwo bamwe bayikoresha mu mwanya utari uwayo. Ubunafiki rero, ubunafiki, igisobanuro cy'ubunafiki ari bwo buryarya, ni umuntu kugaragaza ukwemera inyuma, kandi mu by'ukuri mu mutima we harimo ubuhakanyi, hahinda n'umuriro w'ububi, ari umuntu mubi,
ibi ngibi umuntu ugaragaza ko ari umwemera, ko ari umuyisilamu, kandi mu mutima we ahishemo ububi n'ubuhakanyi, uyu muntu aba ari indyarya. Abanafiki, kugira ngo babyumve cyane cyane nk'abayisilamu, kuko nibwo uvuze uburyarya hari igihe udashobora kumenya uburyarya ubwo ari bwo, ariko abanafiki abangaba ni abantu Imana yavuze muri Qur'an, kandi nabo ntiyabavuga neza, ko nta n'impamvu yo kubavuga neza. Aho yabavuze hose yavuze ko ari abantu babi, ari abantu bari mu nzego zo hasi mu muriro, ari abantu bafite uburwayi mu mitima, ari abantu mbese b'inkozi z'ibibi, nanone nabo b'abanyarugomo bo mu rwego rwo hejuru. Muri aho ngaho Imana iti innal munafiqina humul fasiqun, mu by'ukuri indyarya abanafiki nibo bantu bavuye kuri gahunda yo kubaha Imana subhanahu wa ta'ala. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala ati innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, mu by'ukuri indyarya zizaba ziri mu nzego zo hasi mu muriro wa Jahannam. Umuriro wa Jahannam ni umuriro ariko ufite inzego, yewe n'ijuru ariko naryo rifite inzego. Inzego z'ijuru Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye ko zitwa inzego darajat, bazita darajat, ni inzego zo mu ijuru. Ariko inzego zo mu muriro zo ntabwo ari darajat, zo zitwa darakat. Niyo mpamvu Imana ivuga iti innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, mu by'ukuri indyarya ziri mu nzego zo hasi mu muriro wa Jahannam. Ni abantu bari mu bihano bikaze mu muriro wa Jahannam. Imana iti fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Indyarya mu mitima yazo harimo uburwayi, Allah subhanahu wa ta'ala akazongerera n'uburwayi, uburwayi bw'uburyarya no kubeshya no kwigaragaza. Allah subhanahu wa ta'ala akazongerera ubwo burwayi bwazo, kandi zifite ibihano bibabaje kubera ibyo zajyaga zihakanya. Nanone indyarya Imana yazivuze muri Qur'an, aho ziba zigira nziza, abanafiki bigira abantu beza cyane. Qur'an ravuga iti wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, iyo bahuye n'abandi beme baravuga ngo twaremeye. Wa idha khalu ila shayatinihim, ariko bakwiherera n'amashitani yabo cyangwa nabo bameze kimwe n'abafite ibigwi nk'ibyabo, n'abafite bakwiherera n'abafite ibigwi nk'ibyabo. Qalu inna ma'akum, bakavuga bati mu by'ukuri twe turi kumwe namwe. Innama nahnu mustahzi'un, twebwe bariya iyo turi kumwe nabo tuba gusa ari ukubakerensa no kubaseka, ntabwo dushobora kwemera twebwe. Indyarya nuko zimeze. Ubunafiki rero buri ibice, nkuko twabonye ko shirk irimo amoko abiri, ibice bibiri, inini n'intoya iboneka mu isura ebyiri. Tukabonamo ubukafiri ari ibice bibiri, ubukafiri bunini bukuru umuntu mu Buislamu buboneka mu ishusho 5, n'ubukafiri butoya. N'ubunafiki nabwo buri ibice bibiri. Hari ubunafiki bushingiye ku myizerere, ubu ngubu nanone nabwo bukuru umuntu mu Buislamu. Uburyarya nk'ubu ngubu nibwo bunafiki bukuru bo mu rwego rwo hejuru. No kubera ubu buryarya n'ubunafiki ko ari ikintu nacyo kindi cyonone imyizerere, kandi n'abafite iki kigwi bakaba ari abantu mu by'ukuri abantu bagombye kumenya no kugendera kure. Qur'ani yaje igaragaza ububi bw'aba bantu mu mirongo myinshi ya Qur'ani, cyane cyane nko muri surat al-Baqara, sura yingi Imana yitiriye inka. Mu mirongo yayo ya mbere, imirongo 4 yavuze, imirongo 4 yavuze kubemera Imana, naho imirongo 2 ivuga kubahakanyi. Imirongo yindi 13 yose Imana subhanahu wa ta'ala ivuga kuri aba bantu b'indyarya b'abanafiki. Tekereza, kubemera Imana imirongo 4 aya enye gusa, kuba kafiri aya 2, ariko kuba nafiki aya 13 zose.
muri suratul Baqara zivuga ku kibazo kijyana n'abanafiki. Ntabwo ari aho ngaho gusa byahagarariye, ahubwo Imana yamanuye isura muri Qur'ani yuzuye iyita izina ry'abanafiki, mbese yitiriwe izina ry'indyarya abanafiki, suratul Munafiqun, igaragazamo imyitwarire yabo n'ububi bwabo n'ibyabaranze. Ibi ngibi rero ni ikikwereka ko ikibazo cy'ubunafiki atari ikibazo cyoroshye muvandimwe mu Islam. Ubunafiki rero bwa mbere twavuze bukuru umuntu mu Islam ari nabwo bunafiki bukuru bushingiye ku myizerere, bushobora kuboneka mu ishusho runaka nk'esheshatu. Ishusho ya mbere uguhakana intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam cyangwa kuyihakanye. Guhakanya intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukumva umuntu aratinyutse aravuze ngo ibingibi ntabwo byavuzwe n'intumwa, cyangwa ndayihakanye ntampakanye intumwa. Ibingibi nta kindi kabone nubwo wavuga ngo urumwemera Mana, kabone nubwo usarute uhakanye intumwa cyangwa se ugahakana intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ntabwo ushobora kuba umusiramu, nta nubwo ushobora kumwemera. Niyo mpamvu twavuze tuti uburyarya bunafiki bukuru bw'imyizerere bukuru umuntu mu Islam. Guhakana cyangwa guhakanya bimwe mu byazanywe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umuntu akaba araho agahakana bimwe mu byavuzwe n'intumwa y'Imana, bakamubwira ati nyamara intumwa y'Imana iki kintu yarakivuze, ngo iki ngiki ntabwo ari cyo, iki ngiki ntabwo ari cyo. Aha ngaha niyo mpamvu abantu bagombye no kugira umuco, cyane cyane ko twiyizi ubumenyi bwacu mu idini uko bungana. Hari abantu bafite ingeso, wamubwira ngo intumwa y'Imana yaravuze, akaba yakubwira ngo ibyo uvuga ntabwo umuntu yabishingiraho, kuko wenda ushobora gusanga wenda iyo mvugo nta mbaraga ifite, iyo mvugo mbese ugeze ku rwego rwo kumenya ko imvugo umuntu avuze ku ntumwa y'Imana nta mbaraga ifite. Wowe imbaraga ufite mu bumenyi bw'idini n'ubuhe nizihe? Aho ntushobora kwisanga waba umunafiki kubera gushaka guhakanya imvugo z'intumwa y'Imana cyangwa amategeko y'intumwa y'Imana, kandi rimwe na rimwe bitewe n'ubujiji bwawe. Abantu rero guhakanya zimwe mu mvugo cyangwa mu nyigisho zazanywe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bifatwa mu bunafiki buriya bukuru. Ikindi ni ukwanga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibyo rwose nta gushidikanya, nta muntu ushobora kuvuga ngo ni umuyisilamu cyangwa n'umwemeramana adakunze intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayanze bayivuga umutima ukenda kumuca mu kanwa kubera wenda agahinda, kubera kubabara, kubera ntabwo ushobora kuba uri umwemera, nta nubwo ushobora kumusiramu, uri umunafiki wo mu rwego rwo hejuru. Nanone bamwe hari igihe batanga n'intumwa gusa, ahubwo urwango rwabo rukagenda rukarenga, bakanga na bimwe mu byazanywe n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nyigisho ze. Iyo wanze ibyazanywe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, icyo gihe nanone uba uri indyarya mu rwego rwo hejuru. Ikindi nanone mu bikomeye muri izi shusho zose turimo kuvuga kigaragaza indyarya mu rwego rwo hejuru, ni ukunezezwa no kuba idini yazanywe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam irimo wenda hari aho yacitse imbaraga cyangwa se hari aho yahuye n'ibibazo. Haramutse hari umuntu wumva ubusiramu bwahuye n'ikibazo, ubusiramu bwaguye cyangwa se abasiramu bahuye n'ingorane, mu mutima wa kumva aranezerewe, nta gushidikanya ngo ntabwo ashobora kuba ari umusiramu, nta nubwo ashobora kuba umwemeramana, ntabwo ari umusiramu. Binakubayeho ukumva ubuyisilamu bwahuye n'ikibazo, hanyuma mu mutima wawe ukumva urasusurutse, uranezerewe, ubwo ntaho ubutandukane n'ababa nafiki bo kugiye cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyo bumvaga intumwa y'Imana n'abasanyanyendo bahuye n'ikibazo mu rugamba, baranezerwaga mpaka bakagera naho bigamba ngo bariyo baza kutwumvira ntabwo bari gupfa, kubera ko basohotse twarababujije baranga, baba banezerewe. Unezezwa no kuba idini rero y'Imana yahuye n'ikibazo cyangwa bemeramana bahuye n'ikibazo, uyu nguyu ntashobora kuba umusiramu na gato. Uyu nguyu ni umunafiki wo mu rwego rwo hejuru. Ntabwo ari mu rwego rusange gusa, ahubwo no ku rwego rundi rutoya, niyo yaba ari ku muntu nk'umusiramu na mugenzi we,
mugenzi wawe w'umuyisilamu wakumva ko yahuye n'amakuba, wakumva ko yahuye n'ibyago, ukumva umutima wawe uramwenyura, usekura, nezerewe cyane kubera ko umusilamu yahuye n'ikibazo, burya bigaragaza ubunafiki kandi butari ubwo hasi, ubunafiki bwo mu rwego rwo hejuru. Umusilamu yahuye n'ikibazo, uranezerewe, urishimye cyane, n'ingoma wazivuza, kandi nta cyaha runaka afite cyangwa se icyo ari cyo cyose, wowe kumva biragushimisha kuba yahungabanye gusa. Biriya ntabwo biranga umuntu w'umuyisilamu, nta nubwo biranga umuntu w'umwemeramana. Nta musilamu wacukurira undi cyobo, nta muyisilamu washakira undi kibi, nta muyisilamu washaka ko mugenzi we agwa mu bibazo. Umuyisilamu agomba gushakira mugenzi we icyiza. Nuko kunezezwa rero no kuba mugenzi wawe yahuye n'ingorane, sinamubwiraga wenda niba ari ibibazo by'akazi, niba ari ibibazo by'ubuzima, niba ari ibibazo iyo musilamu yahura n'ikibazo, aho kuvuga ngo Nyagasana mworohereze, wowe uti na bado azabona. Burya umuntu uwo muri kumwe ashatse isura y'umunafiki yaguheraho wowe, kuko nta kindi kigaragaza abantu b'abanafiki mu rwego rwo hejuru uretse kwifuriza ikibi idini y'Imana, kwifuriza ikibi abantu babemeramana. Iyi ni isura igaragaza ubunafiki. Hanyuma noneho mu bindi bigaragaza ubunafiki, abantu kubabazwa no kuba idini y'intumwa y'Imana, idini y'Ubuislamu irimo kubona intsinzi, cyangwa se abayisilamu babona intsinzi, ngo kiba kigezeho, ngo ariko bakigezeho bati ntibishoboka ibi bintu. Ni ukuvuga ko hagomba gukoreshwa izindi mbaraga, nabiriya bagezeho bikabarangirana. Umuntu ubabazwa no kuba idini y'Imana ifite imbaraga, abemeramana bari mu mahoro, uyu muntu ntabwo ashobora kuba umwemeramana, nta nubwo ashobora kuba umuyisilamu. Uyu nguyu ni umunafiki. Ntabwo ari mu ishusho yagutse nanone gusa, ahubwo no mu ishusho ntoya. Umuntu w'umuyisilamu ubona mugenzi we yagize intsinzi, aho kugira ngo yifatanye nawe amuhe impundu kuri iyo ntsinzi, akavuga ngo ngoja bizakumarira iki, ngo nubwo yatsinze se ngo bizamumarira iki, gusa atakiweka ndani. Niba ari n'icyo gikaratasi ngo ni impamyabushobozi, niba ari iki, ngo ntacyo bizamumarira biriya. Buriya ni ishusho y'ubunafiki itagomba kuranga umwemera. Ni kuranze umenye ko rwose ufite isifa mbi idakwiriye kuranga umuntu uvuga ko yemera Imana, akemera n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanga ko mugenzi wawe yamera neza, kwanga ko mugenzi wawe yagira icyiza, kwanga ko mugenzi wawe yabaho atekanye, ameze neza, nta kibazo afite, bikakubabaza, ukumva mu mutima wawe harahinda umuriro. Ahubwo icyiza yakibona, ugatangira gucura imigambi mibisha y'ukuntu icyo cyiza cyamuvaho, cyangwa y'ukuntu wamusopanya, cyangwa y'ukuntu ibi bintu. Niba hari abantu babifite, bamenye ko batari Uwisilamu. Ntabwo ushobora kuba Umuyisilamu n'iki kintu mu mutima wawe, no gutangira gucura imigambi mibisha kuri bagenzi bawe. Ibi bintu ntabwo ari Uwisilamu, ni ubunafiki, kandi ubunafiki butari butoya. Ni ukuvuga ko iyo ubyaguye rero mu ishusho yagutse, kubona ko abayisilamu barimo kuzamuka bikakurya, wabona idini y'Imana irimo kuzamuka bikakurya, ni ukuvuga ko biriya ntabwo bishobora kukurya utari umunafiki mu rwego rwo hejuru. Ubu nibwo bunafiki rero bwo mu rwego rwo hejuru, kandi ubunafiki bukura umuntu mu idini, nta gushidikanya, kandi namwe murabyumva. Hakaza noneho ubunafiki buri munsi y'ubu ngubu, nabwo bugaragarira mu bikorwa runaka. Nanone nabyo ni ibikorwa intumwa y'Imana yise ko uwo biranze, cyangwa se ibigwi runaka uwo biranze abafite ibigwi mu bunafiki. Ariko rero ubunafiki bwo ntabwo buri ku gipimo cy'ubunafiki bwo hejuru twavuze, bwo buri munsi. Ntabwo bwagukura mu idini, ariko bukononera idini, kandi naho burimo kototera nta handi, ni mu bunafiki bukuru. Ubunafiki bukuru bukakujyana bukakuvana mu Uislamu. Intumwa y'Imana yatanze urugero igaragaza ishusho z'abanafiki ahangaha, ariko n'ubunafiki butoya budakura umuntu mu Uislamu noneho, ariko nabyo bidakwiriye ko umuntu umwemeramana ibintu byamuranga. Arba man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Ibintu binuwo bizaba bikubiyemo, mbese bikaba bimurimo byose,
azaba ari umunafiki. Nuzaba azaba ari umunafiki w'umwimerere wa nyawe. Nuzaba ufite kimwe muri ibyo bintu azaba afite ikigwi mu bigwi bigize ubunafiki keretse akiretse. Muri ibyo ngibyo nuko iyo umuntu mwizeye ahemuka, nuvuga ko guhemuka ntabwo ari mu bigwi biranga abantu babemera Imana b'Abayisilamu. Kumwe abantu bizerwa bagahemuka. Umuntu akwizeye kwibanga guhaye, akwizeye ku mafaranga guhaye, akwizeye ku kintu cya agusigiye, warangiza ugahemuka. Niba ari ibanga ukarimena, niba ari amafaranga ukayarya, niba ari ikintu ukakigurisha cyangwa se ukacyonona, burya kiriya kintu ni ikigwi mu bigwi by'abanafiki. Nubwo ari ubunafiki bwo munsi, mbese buri munsi ya buriya bukuru, ariko burya iriya myitwarire ni imyitwarire y'abanafiki. Uretse ko atari ubunafiki bugukura mu idini nyine, ariko urumva ko iyo biguhuriyeho byose nuvuga ko ubu uri umunafiki nanone kimwe n'abariya twavuze mu rwego rwa mbere. Uguhemuka rero ni ikibazo gikomeye cyane, naryo ubwaryo ryaba n'isomo umuntu yaganiraho. Ko abantu bahemukirana mu mirimo, ko abantu bahemukirana mu buryo bwose, umuntu akaza akakwitura imbere, amarira akayamena imbere yawe, akugaragariza agahinda n'akababaro afite, ugafata icyo wagombye kwikenuza wowe n'abawe, ngaho genda urangiza ibibazo byawe, Imana nigufasha uzaje uzangarurire ibyo nguhaye. Umuntu akagenda ahagombaga kwimakazwa ubuvandimwe, noneho hakaza ibibazo, ahubwo hakaba nubwo aba ari inkazi kukurusha wowe wamuhaye. Iyi myitwarire nk'ingi ituma abantu babana nabi kubera kutari n'indagizo z'abantu. Ibintu mubirebe. Imana yategetse ko abantu bafashanya kugira ngo barusheho gukundana. Ubundi umuntu afashije undi, aho icyo bigomba kubyara no kurushaho gukundana no kubana no koroherana. None mugenzi wawe aragufashije, aho kugira ngo ibyo bibe impamvu yo kugira ngo mwegerane kurushaho, mukundane kurushaho, ahubwo birabatanyije. Nuko ko muri filozofi y'idini nanone mu rundi ruhande, mu bitekerezo by'idini nyabyo, niba abantu batabana, niba gufashanya cyangwa se izo nkunga zitangwa, abantu aho kugira ngo bakundane banafashanye banegerane bagatana, nuvuga ko icyo kintu umuntu urebye neza wavuga uti iki ndacyihoreye. Uyu nguyu kuko iyo muhaye amafaranga arayarya, tukaba turatandukanye, ibyiza nzajya nguha agasukari gusa uko nshoboye, ariko ubuvandimwe bwacu bugume hariya. Ko nta mpamvu abantu bigize indyarya, abantu bigize abantu bazi gusobanura ibibazo byabo, ariko mu by'ukuri bahuguza imitima yabo. Abantu babasaba ibyabo cyangwa se uburenganzira bwabo, ugasanga umuntu yigize intare, telefone akayizimya, iyo nomero uhamagaye ntishoboye kuboneka. Ibi bintu ujye hariya wigira mwiza mu idini, ntabwo ushobora kuba umuntu mwiza mu idini n'uburyarya bumeze burya. Hanyuma noneho hakaza uganira ubeshya. Icyo uganira cyose ni ukubeshya gusa. Ibi ntabwo biranga umuntu. Iyi ni nanone n'indi shusho mu ishusho y'ubunafiki. Hanyuma watanga isezerano nturyuzuze, hanyuma waba ushaka gukiranurwa cyangwa se ushaka kwikiranuza ugakora ububi, cyangwa niba hari umuntu mutameranye neza cyangwa se mutumvikana, muri musa nkaho mushyamiranye, ugakora ububi. Ibi bintu byose biranga umuntu w'indyarya w'umunafiki. Ibi bintu ntabwo biranga rero umuntu w'umwemera. Niyo bikuranze kimwe muri ibi, iyo bikuranze uba ufite ikintu ikigwi mu bigwi by'ubunafiki. Iyo bikuranze byose ni ukuvuga ko uba ufite ubunafiki bw'umwimerere. Ni nk'indi hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragaza kuri ubunafiki butoya, aho intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze iti ayatul munafiqi thalath, ibimenyetso by'indyarya ni bitatu, idha haddatha kadhaba. Iyo irimo kuganira cyangwa se arimo kuvugana n'abandi ni ibinyoma bisa. Yatanga isezerano ntaryuzuze, yahabwa indagizo agahemuka. Umuntu ufite ibigwi nk'ibi ngibi
ntabwo rwose mu by'ukuri ari ibigwi by'abemeramana. Ibi ni ibigwi by'abantu b'indyarya b'abanafiki gusa. Tubyumve ko ari ibigwi by'abantu b'abanafiki bidakwiriye kubemeramana, uretse ko ari ubunafiki bwo hasi nyine. Abantu bagombye kumva ko budakura umuntu mu Islamu. Ahangaha ngaragaze ko hariho bamwe mu bantu mugirana gutya yaguhemukira tayari, yaguhemukiye, yakoze ikintu cy'ubunafiki bwo hasi, ariko we mu kubwira abantu ukavuga uti uriya n'umunafiki wo mu muriro mu nzego zo hasi, tayari umushyize mu rwego rwa rundi rwa mbere, kandi mu by'ukuri ari mu rwego rwa kabiri. Hari abantu biterwa no kutabisobanukirwa biriya bintu. Urwego rwa kabiri rw'ubunafiki abantu ntibarumenye. Biriya byo kuganira ubeshya cyangwa se gutanga isezerano nturyuzuze, biriya n'ubunafiki, ariko n'ubunafiki butatuma umusiramu mwikorera no kuba noneho wamushyira no mu mwobo ngo yabaye umunafiki kubera ko mwasezeranye ngo muhure saa 5 mugahura saa 8. Ntabwo ari ubunafiki bwo kuvuga ngo yavuye mu idini la. Abantu babisobanukirwe babyumve. Ubu nibwo bunafiki rero igice cya kabiri intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nayo yagaragaje ko ari ibintu bitaranga umuntu umwemera, ahubwo ari ibigwi. Kwanza byo nyine kwitwa kuri umunafiki nabwo bwabyo urumva ko ni ikintu kitari gitoya. Wamaze kumenya ubunafiki ububi bwabwo nuko Imana ibuvuga ndetse nuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibugaragaza. Hari ibimenyetso rero runaka ngira ngo ngaragaze hano, nabyo ni bike, ntabwo ari byinshi, kuko ibimenyetso by'abanafiki ni byinshi. Ibimenyetso biranga indyarya ni byinshi, ntabwo nshobora kubivuga muri iri somo ngo mbirangize, ariko ndagerageza kubabwira bimwe muri byo. Umuntu uzajya ubona afite ibyo bimenyetso cyangwa se arangwa n'ibyo bigwi, ujye umenya ko ari umuntu w'umunafiki, kandi umenya aho umukrasa, niba ari mu cyiciro cya mbere cyangwa se mu cyiciro cya kabiri. Icya mbere mu biranga abanafiki nuko ari abantu bakora ubwononyi gusa ku isi. Ubwononyi, umuntu akaza akaba yatwika umuriro hagati y'imiryango, gatwika umuriro hagati y'umugabo n'umugore, hagati y'ababyeyi n'abana, hagati y'inshuti, hagati y'abantu bakorana, agambiriye konona gusa, wenda n'uwagambiriye ari umuntu runaka gusa kugira ngo ibyo bimurangirane. Ubwononyi ku isi. Qur'an iti wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, iyo bababwiye ngo mureke gukora ubwononyi ku isi, abanafiki bo barakubwira ngo twese twababononye ahubwo kandi aritwe dutunganya, nitwe dutunganya. Imana itoya musobanukirwe, mu by'ukuri bo nibo bononye, ariko bo ntabwo babizi. Abantu b'indyarya, yutinya abantu bigira beza, umuntu akigira igitangaza kandi mu by'ukuri umutima wihisha ibindi. Sallallahu salama. Indyarya abanafiki abangaba ni abantu iyo babonye nk'abantu babemeramana mu myambarire yabo, uko bimereye, baba ari abagabo b'Abayisilamu, baba ari abagore b'Abayisilamu, usanga bavuga ngo bariya ni ibicucu, nta bwenge bariya. Ko Qur'an ravuga iti wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, niyo babwiwe ngo mwemere, mugire ukwemera, mugire imani nyakuri itarimo uburyarya, itarimo gushidikanya, itarimo gutiriganya, iri mu rukundo, aravuga anu'minu kama amana sufaha, ese muragira ngo twemere nk'uko ibicucu byeme? Unukuva ko abemeramana nibo bicucu sasa, bo kubera uko bibona no kubera uko biyumva babona ko ari bo bemeramana. Anu'minu kama amana sufaha, twemere nk'uko ibicucu byeme. Imana ikavuga iti musobanukirwe neza, innahum humus sufaha, nibo bicucu, walakin la ya'lamun, ariko ntabwo babizi. Ntabwo babizi. Iyo barimo kwigira beza, basuzugura abandi, bakerensa abandi, batuka abandi, bagaya abandi, ibintu ni sifa igaragaza umuntu w'indyarya w'umunafiki. Ikindi mu bibaranga, barangwa no kwigaragaza no gukorera ijisho no kubeshya no butiriganya. Iyo bahagaze no mu iswara ye baba banebwa cyane, mbese amasengesho bayabona ko ari umuzigo cyangwa ari umusozi kuri bo, ntabwo baba bahimbajwe no kuvuga Imana.
burya nuzajya ubona umuntu unebwa ku iswala watora zano ukabona mbese nta guhibibikana ashaka amazi kugira ngo yisukure ndetse afata ya mbere niba ari umugabo kugira ngo ajye mu musigiti, niba ari umugore mu rugo ukabona aranezerewe yibereye kuri televiziyo sinkubwira haricara ameze neza ntashaka gusari. Burya biriya bintu bigaragaza isura y'ubunafiki. Indyarya niyo zihagaze mu iswala, niyo yagerageje kuvuga ngo yatawaje yagiye mu musigiti, imamu niyo yasoma inna a'tayna cyangwa agasoma qul huwallahu, aba yumva yamutindiye ko afite ibindi bimuhimbaje hanze, afite akazi gakomeye abashaka kujyamo. Abantu bose rero bisuzume barebe, ngira wibaza uti umubaduko ngira ku iswala cyangwa mu masengesho cyangwa mu bintu byiza nuwuhe. Nubona umubaduko wawe ari muke, umenye ko uko kubaduka gukeya no kugira ubunebwe mu mategeko y'Imana nabyo burya ari isura mu isura ziranga abanafiki. Imana muri Qur'an avuga iti wa idha qamu ila salat qamu kusala, niyo bahagaze mu iswala baba bahagaze nk'abanebwe, nk'afite ubunebwe, mbese banebwe. Batangira iswala bari banebwe, no mu iswala baranebwe, ntabwo bibahimbaje. La yadhkuruna Allah illa qalila, ntabwo bibuka Imana nubwo wakuza Imana keretse gake cyane. Abantu rero batagira umwanya wo gukora zikri haba mu iswala, nta mwanya afite wo gukora zikri nyuma y'iswala, kiriya kintu ni isura nanone, isura igaragaza umuntu ufite uburwayi mu mutima. Indyarya abanafiki ni abantu b'abanyabinyoma no kwanga abayisilamu. Ndetse Qur'an avuga ngo wayahlifuna billahi annahum laminkum, usanga birahiza ku Mana bavuga ko ari bamwe muri mwe, ariko Qur'an ikavuga iti wamahum minkum, kandi ntabwo ari bamwe muri mwe. N'abantu babi cyane bariya, baramutse bagize amahirwe bakabona urwinjiro urwo arwo rwose cyangwa se aho babanyura, bashobora kubarwanya, bashobora kubagirira nabi. Niyo bavuga ngo turi bamwe muri mwe abayisilamu gutya, ariko Imana ivuga iti wamahum minkum, ntabwo ari bamwe muri mwe. Na hadithi y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragaza ko indyarya idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha utumina khan, iganirira abeshya, yatanga isezerano ikaryica, yahabwa n'indagizi igahemuka. Nukuvuga ko mu biranga rero indyarya ari ukubeshya no guhemuka no kudakunda abayisilamu. Iteka abo basebya, kindi iteka abo basebya abantu bari mukuri, bo bakaba bakwivugira mbese ibihimbaje imitima yabo cyangwa se ibyo babona bo, mbese bakumva ko ibibahimbaje ari byo nyabyo, ariko iby'abandi byose ni ibisebo gusa. Babona nk'abemera Imana bikoreye igikorwa runaka, ugasanga barimo barabakerensa babasebya. Imana yaduhaye urugero rw'abo ngabo, avuga iti wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun. Ngo no muri bo harabusanga barimo kugusebya bakoresheje uburyo bw'ibitsike by'amaso yabo n'iminwa yabo mu bintu by'amaturo. Ayo maturo yabonetse bagahabwamo, baravuga ati turahawe, ariko batahabwamo ko ntabwo ari bo shinganwa yo guhabwa gusa, ugasanga agahinda kabishe. Ibi ni ibintu biranga rero abantu b'abanafiki. Ikindi kibaranga nuko ari abantu bategeka ibibi bakabuza ibyiza. Ubwo Imana itegeka ko abantu babwira n'ibyiza bakabuza ibibi, ikiranga indyarya ryo nuko zitegekanye ibibi zikabuzanya ibibi ibyiza. Ibyiza ntabwo indyarya zibitegekanya, ahubwo zitegekanye ibibi zikabuzanya ibyiza. Nayo mpamvu uwo muzajya mubona uwo ari we wese akubwira ngo tujye muri iki cya haram, utakumva kubwira ngo tujye gusari, tujye mu muhadhara, tujye mu cyicaro cya ilmu, tujye mu bintu nk'ibi ngibi,
iteka gusa ukumva arakubwira ibintu bibi, ibintu bizira mu idini, uwo nguwo burya ni ikimenyetso. Burya nta kindi bigaragaza ikimenyetso mu bimenyetso by'ubunafiki, ni umunafiki. Imana muri Qur'an iravuga iti wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Abanafiki b'abagabo n'abanafiki b'abagore bamwe n'abakunzi b'abandi, n'abantu babanye cyane. Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. babuza ibibi, babuza ibyiza. Ya'muruna bil munkar, bategeka ibibi, wa yanhauna 'anil ma'ruf, bakabuza ibyiza. Nuko ko indyarya abanafiki akazi kabo no gutegeka ibibi gusa, naho ibyiza icyo umuntu yagombye gukora cyiza ntakagikore. Umuntu yarambura ikiganza cyagiye gutanga amafaranga ngo bubake umusigiti bunaka, ngo ariko nawe urakabya, abo mafaranga uratanga y'iki ariko, ngo ariko ubundi nta bandi babahaye. Ibintu nk'ibyo ngibyo birya bigaragaza abantu b'indyarya. Bariya ni abantu bibagiye Imana nabo irabibagirwa. Abanafiki ni abantu basohotse kuri gahunda yo kubaha Imana. Ni abantu rero bategeka, babwirizanya ibibi, bakabuzanya ibyiza. Ikindi mu bibaranga ni uguhemuka no kutuzuza isezerano. Niyo mpamvu Qur'ani igaragaza imyitwarire nk'iyi, ivuga iti wa minhum man ahada Allah, no muri bo muri abo b'indyarya hari abaha isezerano Allah, baravuga ati la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Allah subhanahu wa ta'ala aramutse aduhaye mu ngabireze ngo twari gutanga isadaka ndetse tukanoma gukora ibikorwa bitunganye. Falamma atahu min fadli bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Ngo ari kugihe Allah subhanahu wa ta'ala yabahereye ingabireze, icyo bakoze niki? Baragundiriye kandi batera n'umugongo ndetse badashaka kumva amagambo y'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Nuva bagira ubutiriganya kandi ntibuzuza isezerano. Ikindi mu bibaranga ni abantu iteka baba basebya gusa bemera, banabakerensa ibyo bakora, baba banyuzeho, baba mu biganiro byabo, iteka gusa baba mbese ibiganiro byabo nabemera. Urabona bari uko bameze, ariko bare abantu bari buriya bameze bati, mbese uriya naka buriya ameze ati, ibintu nk'ibyo ngibyo. Qur'an agaragaza iti alladhina yalmizuna almutawwi'in min almu'minina fi sadaqat. Niba abantu usanga bakerensa babandi bitangira Allah subhanahu wa ta'ala memera abana mu bintu by'isadaka. Umuntu yatanga bakavuga bati uriya bayigaragaza gusa, uriya n'umwirato. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, ndetse bagakerensa n'abandi batanga uko bishoboye. Umuntu wenda ashoboye gutanga 500, ashoboye gutanga 1000, nkaho babonye ko ari cyo ashoboye, bakangwa ariko nguriya ngo abashaka kwiki, ngo kariya kanoti ke akajyana gahe. Nta burenganzira ufite. Imana niwe yategetse gutanga, umuntu atanga uko yishoboye. Iyo umuntu yari afite ikigwi nka kiriya, nuvuga ko ni ikigwi mu biranga indyarya abanafiki. Bagakerensa bari bemera Imana, kandi Allah subhanahu wa ta'ala nawe yamaze kubona ko ari abantu badakwiriye kandi bafite ibihano bibabaje kubera imyitwarire yabo. Abanafiki ni abantu badashobora na gato kubwirizanya ku cyozo kirebana na jihad, ahubwo bategekanya kuyireka. Kuko Qur'an atubwira iti fariha al-mukhallafuna bimaqadihim khilafa rasulillah. Babandi harabandi abasigaye inyuma bicariye gusa, biranabashimisha kuko batasohokanye n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakarihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ndetse bananga kurwana mu nzira y'Imana bakoresha imitungo yabo n'imitima yabo. Ntabwo ari byo gusa, ntabwo banzi ngo banje kurwana gusa barekera aho ngaho, kandi iki ni ikigwi kiranga abanafiki. Iyo bahagarara aho ngaho wenda byari kuba bifite uko byafatwa, ariko babwe n'abandi bati la tanfiru fil har. Ariko subundi mwebwe ko mugiye kurwana ngo intumwa y'Imana yababwiye ngo mujye muri jihad,
ubundi murajya muri iri zuba mushaka iki? Imana iti qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun, vuga uti umuriro wa jahannam ufite mbese ubushyuhe bukaze kurusha iryo zuba murimo kubuza abantu kurigendamo bagiye kwitangira Imana subhanahu wa ta'ala, uretse ko bo batabizi. Bariya abantu b'indyarya ntabwo babizi, abantu banafiki. Nkuko twabigaragaje nanone, abantu b'indyarya usanga imitima yabo yagutse rwose, imitima yabo isusurutse kubera ko abayisilamu batsinzwe, kandi bakababara n'agahinda kakenda guturitsa imitima yabo kubera ko abasilamu babonye intsinzi. Umuntu ushobora kuba afite ibi bintu, cyangwa se uwo ushobora kumwumva mu biganiro bye, ukamwumva mu magambo ye, ukamureba mu myitwarire ye, uramutse ukimutahuyeho nk'iki, rwose ntushidikanye ko uyu ari umuntu w'indyarya. Indyarya rero zifite ibigwi byinshi mu by'ukuri, kandi uburyarya ni ikintu kibi nk'uko twamaze kubibona mu mvugo nyinshi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndetse no muri Qur'ani. Abantu bari bakwiye mu by'ukuri kureka ibintu byo kwigaragaza bitandukanye n'uko bameze. Umwemeramana nyakuri ni umuyisilamu nyakuri. Umuyisilamu nyakuri ni umuntu ufite igituza cyagutse kuri bagenzi be, ni umuntu ushakira abandi byiza, ni umuntu usabira abandi kuva mu bibazo. Ntabwo ari umuntu rwose namba ushobora kunezezwa no kuba abandi bari mu bibazo. Ntabwo ushobora kunezezwa no kuba mugenzi wawe yaba mu bibazo cyangwa se abandi baba mu bibazo ngo uri umuyisilamu, aho kuba umunafiki. Ubu uri umunafiki rwose ku buryo budashidikanywa. Iyo turebye rero ko ikibazo cy'abanafiki ni ikibazo kinini cyane, nanone usanga hari ingero runaka zagaragaje imyitwarire y'abanafiki. Ni imyitwarire rwose mu by'ukuri yumvise usanga inashekeje, inateye agahinda. Reba nk'urugero, uyu wari shefu w'abanafiki bose Madina witwaga Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rimwe ahagaze mu musigiti arimo kubwira abayisilamu ngo intumwa y'Imana ntabwo yashoboraga kugira ikivuga. Rimwe yajyaga ishaka kuvuga, uyu nguyu munafiki abantu bataramumenya, akabanza agahaguruka imbere y'intumwa y'Imana, akabanza akabwira abayisilamu ati, bayisilamu mwumve, iyi ni intumwa y'Imana, muyumvire, mwirinde ko mwanyuranya nayo cyangwa mwatandukana n'itegeko ryayo. Ubwo intumwa y'Imana ikavuga iti, koko mfite abagabo, koko mfite intwari. Murumva amagambo meza uyu mugabo avuze, ni amagambo nanone atuma imitima y'abayisilamu noneho bakira neza icyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iri buvuge. Kumbe umuntu yarabivugaga mu mutima we harimo ubukafiri n'ubugome arimo guhisha, icyo akakigira nk'icyo yitwikiriye agaragaza ubwiza adafite. Uyu nguyu nuko yari ameze. Uyu mugabo ubwe ntabwo ari aho ngaho bwagaragariraga gusa mu mvugo no kwigaragaza mu buryo atariho, ahubwo nanone bugaragarira mu urugamba rwitwa urugamba rwa Murayisiya cyangwa se urugamba rwa Banil Mustalaq. Intumwa y'Imana yarwanye kubera aba bantu bahangaha bari bagiye ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barayibwira bati, intumwa y'Imana twe abantu bacu barakira ubusilamu, dukeneye abantu batwigisha idini. Intumwa y'Imana ibaha abeza amasanyanyendo 70 ngo bajye kwigisha idini. Baragiye bose bataragera hariya ahari uruzi cyangwa se umugezi, barabica abasanyanyendo 70 hari uko kumwe gusa. Kubera icyo gikorwa cy'ububi bari abantu bakoze, bica abasanyanyendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intumwa y'Imana yahise itangaza urugamba kujya kubarwanya. Ihagurutse muri urwo rugamba hagenda muri ya munafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Icyabaye rero nyuma y'urwo rugamba rwa Banil Mustalaq cyangwa se Murayisiya, nuko abasilamu nyine aho babaga bicaye mu nkambi zabo barimo kuruhuka baganiriye, bamwe bakaba barimo kuganira, abandi barimo gusangira, abandi bari mu bintu bitandukanye nyine, babaga bageze ku cyo bagezeho cy'intsinzi. Noneho haje kubaho ubwumvikane buke hagati y'umwe mu bantu babimukira Muhajir no mu bantu ba Madina Ansar. Abantu ba Madina nibo Ansar, naho Muhajir nabavuye Maka hamwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ubwo bumvikane bugeraho baterana amagambo ndetse no gushaka kuba barwana. Hanyuma abayisilamu babyinjiramo barabakiza, ariko bamaze kubakiza inkuru yaragiye igera kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ihageze noneho yari ameze nk'uryamye, arashiduka aricara, abwira abari bamukikije, arababwira ati wallahi niba ari ibibazo twahuye nabyo, ati urugero rwacu, ati ni nk'urugero rw'umuntu imvugo umuntu yavuga akavuga ngo samin kalbaka thumma yaakuluk, ngo byibushye imbwa nirangize kurya. Urumva ijambo uyu munafiki yavuze, yashaka kugaragaza ko muhajirin ari imbwa, hanyuma bo babakiriye Madina bakanabafasha, none kukuba bamaze kumera neza bafite imbaraga batangiye mbese kubagirira nabi. Ariko iri ni ijambo mu by'ukuri ryagaragazaga ubunafiki bwo mu rwego rwo hejuru bw'uriya mugabo, ngo samin kalbak thumma yakuluk, ngo byibushye imbwa nirangize kurye. Hanyuma arangije yongeraho n'ijambo ribi kurusha iryo ngiryo, aho yageze avuga ati nituramuka tugeze Madina, abasuzuguritse cyangwa se abubahitse bazakura Madina abasuzuguritse. Ubwo abubahitse yashakaga kuvuga ninde? Yashakaga kwivuga we n'abameze nkawe biryarya. Hanyuma abasuzuguritse yashakaga kuvuga intumwa y'Imana, anavuga abasanyangendo b'intumwa y'Imana ko aribo bazasohorwa Madina. Ibyo byose biturutse ku kibazo cy'aba bantu babiri bari bashyamiranye, hanyuma avuga ijambo nka ririya ritari ryiza. Umunafiki rero nubwo yakwiyorobeka ati akihisha ati, ariko kubera ubu baba bafite biranga bigera igihe ububi bwe bukagaragara. Niyo mpamvu n'uyu nguyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul yagaragaye ndetse yishyira hanze kubera imvugo ze n'amagambo ye. Aya magambo amaze kuyavuga, umusangirangendo yaragiye abwira intumwa y'Imana ibyavuzwe n'uyu mugabo. Umugabo yumvise ko inkuru igeze ku ntumwa y'Imana, nawe agenda arahira abwira intumwa y'Imana ati wallahi ntumwa y'Imana ibi bintu sinigeze mbivuga, ntumwa y'Imana baranteranya, ntumwa y'Imana ntacyo navuze, kubera kwigira mwiza nyine. Ariko akibagiza ko arimo kuvugana nawe ari intumwa y'Imana. Qur'an yahise imanuka ivuga iti yaquluna la in rajana ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, ngo baravuga ngo abanafiki bari mbese bayobowe na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Yaquluna la in rajana ila al-Madina, baravuga bati nidusubira Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, abubahitse barasohora mu mujyi wa Madina abasuzuguritse. Uku niko yibwiraga uriya munafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ariko nyamara Imana irashimangira iti walillahi al-izza, nyamara icyubahiro ni icya Allah, wali rasuli ni icyubahiro ni icy'intumwa yayo, wal mu'minin ni icyubahiro ni icye abemeramana, walakinna al-munafiqina la ya'lamun, ariko abantu b'indyarya ntabwo babizi. Naam, icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'intumwa yayo, ni icyubahiro ni icy'abemera, ariko abantu b'indyarya ntabwo babizi. Nuko nguko rero indyarya ziteye, niyo nyifato yabo mu bihe byose. Indyarya zigaragazaga uko zitari, ariko ububi bwazo bukanga bugasohoka. Ariko nyamara ikigutangaje cyangwa se cyagutangaza ni impuhwe z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuri aba bantu. Umwana w'uyu munafiki Abdullah ibn Ubay amaze kumva na aya Qur'an, ndetse ni nawe wari washyiriye inkuru intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yumva se arimo guhakana Qur'an amanuka ibishimangira. Umwana yabwiye intumwa y'Imana ati intumwa y'Imana, wandetse umubyeyi wanjye nkamwica ko ari umuntu mubi, ejo ntazajya ngira umuyisilamu nzitwaraho umwikomo ngo yanyiciye umubyeyi, kandi mu by'ukuri umubyeyi wanjye ntabwo ari umuntu mwiza, ni umugome pe. Intumwa y'Imana iramubwira iti reka cyo ntugikore, batazavuga ngo Muhammad yaje kwica abantu be. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam intumwa y'inyampuhwe. Utekereze ko uyu munafiki w'umukafiri mu rwego rwo hejuru yanapfuye kubera imbabazi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intumwa y'Imana ikamuhamba mu ijuba rye,
hanyuma ndetse igahagara no kwigeneza ye kugira ngo imusabire ikabikora. Ariko umuntu nka Sayyidina Umar radhiallahu anhu yaravuze ati nge sinshobora. Intumwa y'Imana imaze gukora icyo gikorwa, Imana yamanuye aya Qur'an ibwira iti uramenye ntuzongere gupfa, ntuzongere gusarira umuntu w'indyarya nk'abo ngabo, ko n'abantu bahakanye Allah subhanahu wa ta'ala, buzuza mu mitima yabo ibibi. Qur'an igaragaza ko mu by'ukuri ari abantu babi, ntibagomba gusarirwa, nta nubwo bagomba guhambwa mu mva z'abasilamu. Abantu bigira ko ari abantu beza kandi bafite ububi, ari bo b'indyarya muri uru rwego rwa mbere, ni abantu babi cyane. Ariko intumwa y'Imana ntawe yigeze rwose igira ikitwara, yarabihoreye, ahubwo ihamagara umusanganyendo wari umunyamabanga w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imubwira amazina y'abanafiki bose, abanafiki bose, namubwira iti uko ubusiramu uzamenye hari abantu bameze barya n'abanafiki bari hano Madina ni naka. Abazanyanyendo rero batinyaga kuba bagwa mu kintu cy'ubunafiki, kuko ari ikigwi n'isifa idashimishije ku muntu w'umwemeramana. Niyo mpamvu Sayyidina Umar amaze kumva ko intumwa y'Imana yamaze kugaragaza urutonde rw'abanafiki mu mujyi wa Madina, yagiye yiruka nkagiye kuri uwo musangiranyendo, agiye kumubaza amubwira ati mbabarira umbwire, ese intumwa y'Imana yambaze mu bantu b'abanafiki? Intumwa y'Imana yanshyize ku rutonde rw'abanafiki? Tekereza, kubera gutinya ubunafiki. None umuntu ashobora kwicarira muri iki gihe ubunafiki wenda bukaba bwanamuranga kandi ntibinamutera ubwoba, mu gihe abandi abangaba beza muri iyi umma tubona ko mu by'ukuri ubunafiki ari isifa mbi cyane, n'ikintu kibi cyane kitari gishimishe bagenderaga kure. Naho intumwa y'Imana igaragarije ko hariho abantu runaka bafite iyo sifa, wabonaga bahangayikishijwe no kumenya niba nabo baba bari muri aba, ariko mu by'ukuri bidashoboka. Nukuvugaho rero ko ubwo Umar yagize arimo kubaza ko intumwa y'Imana yaba yamushyize kuri urwo rutonde, ni narwo bwoba wagombye kugira muvandimwe mu Islamu, kujya wisuzuma mu mutima wawe, kujya wisuzuma mu magambo yawe, kujya wisuzuma mu mikorere yawe, kujya wisuzuma mu buryo bwawe ubanye n'abandi, urebe niba utari umunafiki. Kuko ushobora kwisanga uri no munafiki bukuru, ugasanga ibikorwa byawe byose bibaye impfabusa, ejo imbere y'Imana uhe n'ikibazo kigukomereye kandi ugasanga waruhiye ubusa mu buzima bwo kwisi. Ubu rero nibwo bunafiki bavandimwe, cyo ni ikindi kintu nacyo gikomeye cyane, nyuma ya shirk na nyuma y'ubuhakanyi. Ubunafiki ni ikindi nacyo abantu bagombye kumenya, bakajya bakitwararika, bityo kugira ngo bazisange koko ukwemera kwabo guhagaze ku misingi itajegajega. Ikindi dushobora kureba nanone mu bintu bishobora konona imyizerere y'umuyisilamu, ni ikibazo kirebana n'amahugu. Ubuhugu, amahugu ayo ariyo yose, guhuguza. Imana muri hadith al-Quds yaturutse kwa Abi Dharr yaravuze iti inni haramtu dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Bagaragu banjye, nge naziririje amahugu ku bwanjye, ndangije amahugu ndayaziririza hagati yanyu, muramenye ntimugahuguzanye. Guhuguza rero ni ukwambura umuntu kuri kwe, utaye ukuri kwe nyine yagombye guhabwa uko ariko kose, kwaba ari ukuri kwibye, kwaba ari ukuri kw'icyubahiro cye, kwaba ari ukuri ku buzima bwe. Ibyo ngibyo umuntu ntagomba guhohoterwa cyangwa se kuvogerwa muri ibyo. Iyo uhohoteye umuntu ukamwambura umutekano we, ukamwambura ubuzima bwe, ukamwambura umutungo we, ukamwambura icyubahiro cy'umusebye, umuhuguje. No guhuguza rero nabyo, kuko twabonye ko biriya byose twavuze, uhereye kuri shirk ukaza ku bukafiri, ukaza kuri nifaq, ubunafiki, bigenda bigabanyuka ibice.
no guhuguza nabyo biri ibice bibiri. Hari uguhuguza ko mu rwego rwo hejuru kwa gukura mu Islam nako kuboneka muri shirki nkuko bigaragara mu mirongo ya Qur'an. Yuhuguje Allah subhanahu wa ta'ala, uha amasengesho, ukorera amasengesho abandi batari Allah subhanahu wa ta'ala, ubuhuguje. Kandi ayo nama huguye mu rwego rwo hejuru. Qur'an iti wala tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruka. Uramenye ntuzagaragire mu kimbo cy'Imana ikindi kitariyo. Ikindi kitariyo kitagira umumaro kikumarira cyangwa se kigire ngo icyo kigutwara. Ntacyo cyakumarira, nta nicyo cyagutwara. Uragiye usenza ibuye, uragiye usenza inka, uragiye usenza izuba, usenza ukwezi, usenza urubaho. Ibyo byose ni ibintu bidafite icyo byagutwara cyangwa se bigire icyo byakumarira. Qur'an iti fa in fa'alta, uramutse ukoze ibintu nk'ibyo ngibyo, fa innaka idha min adh-dhalimin, wo ubwo ngubwo uburi mu bantu b'abahugu. Uri umuntu w'umuhugu kuko ubuhuguje Imana. Imana ni wagombaga gusenga, none usenza ibindi bitari Imana subhanahu wa ta'ala bidafite icyo byagutwara cyangwa se bidafite icyo byakumarira. Nanone Imana iti wa ithqala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah. Zirikana igihe Luqman yabwiraga umwana we ati amuha inyigisho akamubwira ati mwana wanjye uramenye ntuzabangikanye Allah n'icyari cyo cyose, inna shirka la dhulmun azim. Kubera ko shirki niyo dhulm, niyo mahugu yo mu rwego rwo hejuru kuko ubuhuguje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nanone Imana ikavuga iti alladhina amanu wa lam yulbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Abemeye barangiza ntibavanje ukwemera kwabo na dhulm, abo ngabo nibo bafite umutekano kandi nibo bayobotse. Ntibavange imani yabo na dhulm, nukuvuga ntibavange imani yabo na shirk. Iyi dhulm rero ni dhulm yo mu rwego rwo hejuru. Iyi ngiyi irebana no ku muntu yahuguje Allah subhanahu wa ta'ala. Iyi ngiyi ikuvana mu idini kandi ikakujyana mu muriro n'ibikorwa byawe bigatumuka. Naho dhulm ya kabiri ni dhulm yo hasi, dhulm ntoya, nayo ntishobora kukujyana mu buhakanyi. Niyo ngigaragarira mu bice bibiri. Igice cya mbere ni ukwihuguza wowe. Qur'an avuga iti wa man yata'adda hudud Allah faqad zalama nafsa. Uzarenga imbago z'Imana azaba yahuguje umutima we. Imana yategetse ikintu, we urakirenze. Ishyiraho imbago urayirenze, ishyiraho imipaka urayirenze. Ngo wamaze guhuguza imitima yawe, wamaze guhuguza umutima wawe. Niba Imana yarategetse ikintu ntugikore, ikabuza ikintu ukagikora, nukuvuga ko urimo guhuguza umutima wawe. Urawuhuguza gute? Nuko utazirengero ry'abahuguza imitima yabo bakora ibyo Imana yabujije cyangwa se bareka ibyo Imana yategetse, kuko irengero ryabo ni ibihano bikaze, kandi imitima yacu n'imibiri yacu ntabwo ishobora kuzihanganira ubukana bw'umuriro wa Jahannam. Nanone Imana yaravuze iti faminhum zalimun li nafsi, no mu bantu hari abantu bahuguza imitima yabo, wa minhum muqtasid, no muri bo hari abantu bo hagati no hagati bakora ibyiza ariko bakagera n'utuntu tutari twiza. Nanone Imana iti no mu bantu hari abantu b'inkubito ya mbere bakora ibyiza. Nubwo hano haragaragara ko hari abantu bashobora kwihuguza. Nanone Qur'an iti wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Kandi mu by'ukuri Imana nihemba abantu ku munsi w'imperuka bazabe bazi neza ko Imana rwose itari yo kubahuguza. Ntabwo Imana yari kubahuguza, ahubwo bo nibo bajyaga bahuguza imitima yabo, banga kugenda kuri gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imana uko izahemba abantu izabahemba mu kuri n'ubutabera rwose. Izahemba abantu mu kuri n'ubutabera. Ntabwo Imana ishobora guhuguza, abantu nibo bahuguzaga imitima yabo. Nuba rero mu bice bya dhulm ntoya hazamo abantu ko bakorera dhulm imitima yabo, abantu bakihuguza ubwabo banga gukurikira gahunda za Allah subhanahu wa ta'ala. Burya bari abantu banga gukurikira imbago z'Uwiteka bo barimo kwihuguza. Hanyuma hakaza uguhuguza abagaragu, ariko ibingibi nzabiramburaho ikiganiro nanone mu isomo ryacu ry'ubutaha Imana nibishaka. Nahangaha nsozereje ikiganiro cyanjye. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kudufasha rwose ntituzabe muri abangaba twavuze b'indyarya b'abanafiki, kandi Imana izaturinde ntituzabe muri abangaba babahuguzi bahuguza Imana, bihuguza bakanahuguza bagenzi babo. Iki kiganiro nzongera
nanone ntubakireho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha cyane cyane nuzuza iki gice cya kabiri mu bice bigize uguhuguza cyangwa se amahugu matoya. Mubane n'Imana, mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim. Amahoro n'umugisha nibisakare ku ntumwa yacu Muhammad n'abantu bayo n'abasanyanyendo bayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.